Ah, nibi nunda jaswingi, numve mfitimbaraga, numve na bayi mustari, numva nyine, nareba zandiri mbosawa nyaa Amerika na abingwe ye ewa na numva na bayi ngabonanji. Urumva satani bina gukorera, uwe agukura mububi, akujana mubundi bubi, chana. Na nubwo ya naguhereza basa kugira ngo reka mbanze ngo mukorera kangaka. Ariko uyu mugabo iyo yafataga piano ari ukuntu yakubitaga igisirimba nakwikore mwumva ndi kwikorera siporo kumba ubwari ikindi kintu ndi kwinjiza mu buzima. Aleluya. Muraho neza. Murakoze. Imana nihabwe icyubahiro. Twebwe bana b'abantu ntabwo twabyishoboza. Uretse yuko tubona bikunze tukabifata nk'ari ibintu bisanzwe ariko ntabwo ari ibintu bisanzwe. Naka kanya tumaze uko twari turi kuririmba hari abahuye n'ibibazo bitandukanye. Ariko nimumfashe twese duhereze Imana icyubahiro. Ndashimira Imana, ndashimira urusengero, itoraniro ryose muri rusange. Imana nibaho umugisha kuba mwemeye mukitanga. Ndashimira abakozi b'Imana bose bateraniye hano. Ngashimira umuryango wanjye, mfite papa hano, nkagira mama. Murababona yuko ari ababyeyi beza cyane. Ntabwo ndinda kujya kure cyane rero kubera ikibazo cy'iminota, ariko ndahera nangira mbibwira. Amazina yanjye nitwa Shyaka Emmanuel, mu rugo ni Nyamirambo. Nkaba nanjye ndi umusore wahuye na Kristo agahindura ubuzima bwanjye. Mu byo numvaga yuko bitashoboka, ibi nabyo nibyo. Nakuriye mu muryango ukijijwe, papa mama bose bari bakijijwe, ni abakatolike kugeza na n'ubu ngubu. Ariko nakuze basenga, kandi nanjye nakuze ndi umukatolike, ndi umwana mutoya, yewe najyaga no kuri alitari naraherezaga. Ariko igihe kiragera, kuko hari ukuntu satani akureba akabona future yawe, akabona ari nziza, yarangiza akavuga ati uyu muntu, uyu mwana ufite future mbona imeze gutya, reka ndebe ukuntu namutega kugira ngo ari amasezerano ye nazayagereho. Ndiga nigaga muri primeri, ngeze mu wa gatanu, satani aratangira arangota, atangira kuneza ikiyobyabwenge cy'urumogi. Niga mu wa gatanu primeri, icyo gihe nigaga mu wa gatanu primeri 2007, nangira ku rumogi, numva yuko ari ibintu byoroshye, numva yuko nyine ni ibintu ndajya swingi, numve mfite imbaraga, numve nabaye umustari, numva nyine nareba zandirimbo z'abanyamerika na abinyweye ewa na numva nabaye ngabonanje. Nkomeza mba muri uwo mwijima, satani akwigisha ibintu byinshi ariko by'ubuswa bidafite intego. We abakwereka yuko urenze ariko mu by'ukuri ntacyo uburi cyo. Nuko ndakomeza, ndangiza mu wa gatandatu primeri, ndatsinda njya kwiga muri secondaire, njya kwiga ahantu bita i Butare. Mageze noneho, kubera yuko ntabwo nabanaga n'ababyeyi, mba mbabanye freedom yose yo gukora ibyo nshatse ntacyo nikanga. Nuko ndagenda nkomeza kunywa ibyo biyobyabwenge byanjye, urumogi, inzoga n'itabi, ndabikomeza. Noneho kwa kundi nabaga mu rugo cya gitsuri cy'ababyeyi, ntiwagiye gusenga kuko noneho nari nandukanye nabo. Noneho kwa gusenga na ya tabi runyijuru ndagenda ndayibagirwa, nkomeza nikorera, nibera mu mwijima wanjye. Ndakomeza ndabinywa, noneho igihe kiragera, urumogi nkazajya numva, n'itabi n'inzoga nkumva nta kintu bimariye. Urumva satani bina gukorera, uwe agukura mu bubi akujyana mu bundi bubi cyane. Na nubwo ya naguhereza basa kugira ngo reka mbanze ngo mukorera kangaka.
Ariki ikintu nshimira Imana, Imana yo iraguhindurira. Satani ni wa muntu wakugaburira ibijumba buri munsi, nta kintu na kimwe yakumarira kabisa. Ukagenda ukicwa na bwake n'ibirwara byinshi cyane. Ariko Imana ari ukuntu igenda iguhindurira unabayeho na nabi pe. Ndakomeza nibera muri iryo vata ryanjye ariko mbaho. Ndakomeza nuko ndangije nisanga nageze ku kindi kiyobyabwenge cya heroine. Mu Kinyarwanda bakita ngo ni mugo. Ni bya bintu ufata nawe ubwawe ukiyibagirwa ukifuza yuko wakwipfira. Naragikoresheje nyikoresha kuva 2014 nyikoresha ndakomeza ndabikoresha ku bwanjye nkazajya numva yuko nkavuga ati ni kimwe n'urumogi ariko ibingibi byo ndumva birenze kwa ko byo narabinywaga niba mbagazanga nkahita nsinzira nyine nkasinzira ku buryo nasinziraga n'isaha yose nazahundi umuntu akanshaka akabona ndi gusinzira ndakomeza ndabinywa ku buryo mu rugo nageze aho ngaho ndahava nabo ndabacika mu rugo bara bakora uko bashoboye kose banjyana mu marihabu haraza Kicukiro mu Kizere abaganga barananirwa ariko nkaba mfite umubyeyi wanjye mama hano yari ingingaga akajya gusenga akarara amajoro yagiye mu misozi yagiye kunsengera ku bwanjye nkazajya numva yuko byarangiye ariko nkazajya ntekereza nkavuga ati ariko mana ko wemeye yuko ababyeyi banjye banyita Emmanuel kandi Emmanuel bikaba bisobanura ngo Imana turi kumwe ubu ndi kumwe nawe koko ariko nkazajya numva ijwi rikambwira yuko hari igihe ngomba guhinduka iryo jwi nkazajya mbyumva gake kubera yuko buriya Satani yumwumviye agukoresha cyane nuko rero nkazajya mfungwa nkagenda bakanjyana hariya kwa Kabuga nkamara igihe kinini mu rugo bakagerageza kumfunguza bakamfungura ejo nabwo mwongera nkasubirayo nibera mu buzima bwo kwizengurukaho gusa nafitire mfite niberaho mu buzima buri aho ngaho budafite intego nuko ibyo byose birangiye Imana iraza iravuga ati mu byo wabayemo byose simbihaye agaciro njye icyo nshaka ni ukuguhindura nkaguhindura nkakugira uwo ndi muntu ngira gutya ngira amahirwe nza kubona ahantu njye njya mu kigo nabagamo nigaga ijambo ry'Imana mahurano uyu mukozi w'Imana niwe wazaga kudufasha mu guhimbaza mu gihe habaye nk'ibirori runaka ariko noneho mu kintu nakundaga ijambo ry'Imana numvaga ryarandambiraga kuryumva ariko uyu mugabo iyo yafataga piano hari ukuntu yakubitaga igisirimba nakwikore mwumva ndi kwikorera siporo kumva ubwari ikindi kintu ndi kwinjiza mu buzima ibyo byose rero Imana yagiye imfashiriza muri ibyo ngibyo ari nako ndushaho no gusoma ijambo ry'Imana ari cyanditse mu Bakorinto ba 2:5-17 handitse ngo umuntu iyo ari muri Kristo Yesu aba abaye icyaremwe gishya bya kera biba bibaye biba bishize akaba ari undi murongo uri mu Befeso 2:4 ngo ariko kuko Imana ari umutunzi w'imbabazi yaduhinduranye bazima na Kristo kuba nanjye rero narakijijwe nagari uko ndi umuntu urenze ahubwo nuko ni kubw'ubuntu bwayo ni kubw'ubuntu bwayo kubera yuko ab'Imana ihamagara naboroheje kandi nanjye nemeye nicisha bugufi irangije irancura indema bundi bushya hari ibintu byinshi rero aho nahindukiye hari ibintu byinshi nanjye ubwanjye nagiye nunguka inshuti nunguka ababyeyi numvaga yuko nazavuga ngo ngiye kwiga kaminuza ariko bitewe inzira z'Imana zirenga 1000
Ndashimira umumama Denise wamfashije rwose narinda ahanga ndimo ndavuga testimony yanje yemera kuzanyishyurira ishuri. Ndamushimira cyane mbikuye ku mutima. Ayo mashyi n'Imana rwose nawe mwamuhereza amashyi. Ubu guhera ku wa mbere nanjye nzagenda nige nangira ishuri. Ubwo urumva ndi kuva mu bwiza njya mu bundi bwiza. Murakoze Imana ibahe umugisha. Arakoze Shaka, arakoze Shaka. Reka uyu mwana nawe mu by'ukuri twamubatije mu gitondo. Umwanya uragoye ariko maze iminsi ejo nabwiye Mazeze ndamubwira ngo tugiye guhindura ibintu twebwe aba gospel n'abavuga butumwa. Kuzatujya za Serena tukishuza amafaranga iyo 50 iyo 20 za high table ibintu byahindutse tugiye gukora muri uyu murongo. Duha Imana yacu icyubahiro. Imana ikintu ishaka ni uguhindura abantu. Yesu yaravuze ngo muhindure abantu kuba abigishwa banjye. Ntabwo ari ukubagira abayoboke bacu. Nukubagira abayoboke b'Imana. Haleluya. Haleluya. Nanjye amazina yanjye nitwa Kabagema Fiona. Mba muri Afurika. Nanjye ndi umwe mu Yesu yagiriye neza akura mu biyobyabwenge nagiyemo. Nanjye ntangira kunywa ibiyobyabwenge nabitangiye 2010. Bitangira niga mu wa kane primaire. Ishuri rirananira. Ababyeyi babibonye kuko binaniye bahita banjyana igikundo kwa Kabuga mara y'amezi atatu. Hashize igihe bahita banjyana i Butare muri Nyampinga naho ndahaba naho birananira mpita ngaruka i Kigali. Muko gukoresha urumogi nararunywaga cyane nkumva ndi mu isi nziza kandi yari ubuyobe ndimo. Kuko mbere yo kurutangira ndi igikondo hari groupe y'abakobwa twabaga turi kumwe nayo dukina nk'amakarita nkumva mwe yaguwaho ninsohoka ngo nzanywa itabe ngo itange urumogi ngo ni rwiza cyane ngo rutuma ugira imbaraga. Noneho nanjye nkazajya nsenga mvuga ati ninsohoka nzarunywa nanjye mbone kugira imbaraga. Nsohotse ndunyweye numva nta mbaraga zirimo. Nkakoresha n'amasigara nk'intore cyangwa fritine. Muri 2014 ntangira kunywa n'inzoga ndazinywa cyane. Ubwo mu kunywa inzoga nta kazi nagiraga. Najyaga nko mu kabari umuntu akambwira ngo tuvugane. Twavuga ngo ati reka reka ibyo njye ntawe njya mbijyamo. Kwa kenshi nakundaga kuba nambaye igihungu ntawe ntamenyaga ko ndi umukobwa. Ahubwo nkavuga ati reka nkurangire umuntu urahita umpereza. Ati se ndaguhikira ugura amacupa abiri y'inzoga nta kibazo. Kandi ubwo ni inzoga zazo zose ninyweraga ntayo nasigaga. Ubwo nkabamuzaniye nka mugenzi wanjye hari agace nakundaga kunyweramo bita mu kiduruduru. Nagenda uwo mukobwa nkamuzana n'abakobwa nabo banywaga ibiyobyabwenge babaga bari aho hafi. Nkamubwira ati wowe genda wihangane uragaruka n'ubundi yasigiye amafaranga y'inzoga. Yaza akambwira ati izo nzoga yagusigiye n'izingahe tuzinywe. Nkamubwira ati wasanze nazimaze. Akabyihora agatuza. Noneho rimwe ndaho ko kiduruduru niho nakundaga kunywera cyane. Umugabo yazangura nk'inzoga twavuganye. Namubwaga nk'umubare ahubwo ati genda nywa nk'umunani zonyine tugende. Ubwo umunani yagura iya mbere nkayinywana icyaka. Iya kabiri nageza nko kuri 7. Ubwo 7 nazigezagamo ngeze nko kuri toilette inshuro enye. Ngenda ndeba inzira ya hafi ndi bumucikiremo. Ubwo iyanyu bajyaga kugera nagiye kare. Twahora akanyihora muri iyo karitsiye. Bikora nk'abantu bageze mu 10. Noneho nanjye ubwaba ukazajya bunyica hataha ahantu nywera nambura n'abantu b'abandi bazanyica. Kuko akenshi nakundaga kwitahira nka saa saba z'ijoro cyangwa bukankeraho nitahemo. Noneho rimwe baza kuntega mu kabari nakundaga kunyweramo. Icyo gihe nari nibye inkweto njya kuzigurishayo baje basanga niho ndi kunywera abo bantu bantegereje
nagenda ganguira amafaranga ya mbabeshya. Sayenezi joro, harahano haba haragasozi. Umwera amiritse ngwa muhasi, mumufereje. Ngarutse nanone ndaramerekanya jugunyamo. Hazamuka abahungu babiri duturanye bari basinze, babaza ati siwo mwana muri gukubita gutyo bite byana. Bahita bafatana rero bararwana nanjye ndokoka gutyo. Mita nigendera. Hashize iminsi nabwo nza gukoresha icyo byabwenge bita kore. Kore narayinyweye ako kenshi nakundaga kuyinywa ndi mu cyumba nafunze. Nayinywa nkabona ndimo nazenguruka. Noneho narangiza ndi kuyinywa nkabona iburyo hari abagabo babiri n'ibumoso hari abandi babiri. Nkumvamo barahamagara mu izina. Ubwa mbere narayimenyeye bamagaga mu izina nk'itabo. Noneho mu nyuma namara kuyinywa nayinyweye nkabona ku gikuta rekara harimo indirimbo ya pisco y'abarimo barayibyina ako habyinagamo uruhanga nirwo nabonaga niri gufuka ryo mu kaboko na kino gice cyo hasi ntabwo umubiri nawubonaga nkabona babyina kore mbana kore ndayinywa none ubu Yesu yangiriye neza narabiretse mbere hari abantu duturanye bakora serire yo kwa kane nigeze kwinjira nasinze numva bari gusenga masanga mugenzi wanjye Sonia yifuza ko twaganira turaganira ambwira ati by'Imana ni byiza ibyo urimo ni ubuyobe nshatse waza rwose niko kunzana n'uyu mukristo nawe aransengera Jean Paul bivamo baramfasha none ndashima Imana ko nabivuyemo n'abandi nzaza reka dukomere Imana yacu amashyi menshi